Amen. Nzakwigisha nzakuyobora nzakubera umujyanama hanyuma uyu munsi turi buze kwibaza kuri icyo kintu cy'ikimenyetso
amahoro y'Imana.
mbere baraza kuvuga ijambo rikomeje he usinzire nagira ngo uwa mbere mweraje kubwira ibyaha byawe Amen.
kusaza barama niho twime. Haleluya. Amen. Niho kusaza ahwari abari ho twime. Urera kuri iki gihe cyo gusenga. Reka dusabe Imana kwezwa. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Babaje ndabazi nabafite ikimenyetso.
آمين. Amém. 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 Amen. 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 Akabona ko atangiye kwitigisa kandi atari Imana ivuga.
anoyedzi kuzunu arahamu aravuka ngo mukwezi kwa 12 ngo bisaba bimeze kutya ko mugatenga noneho arangije kubitamo nakantu aravuga ko reka kuba ibi ngo bidasaba ko umuntu aba yizuka wera ngo mushobora gushyiramo n'ubwenge nawe ukabihanira ngo hari ibintu ngo bidasaba kuba wuzuye ubundi nk'uko iyo hano haba hari umuntu wuzuye umwuka wo kuroba mu nyungu reka itanga guceceka kandi byabaga muri gahunda zimwe sitirigiti icyo twese tukamenya ko imana igucecekesheje igitero niyo mpamvu turi buze gusenga tuvuge ngo umwuka wera w'imana we muyobozi kwinyi amen Rumba, imana mugenye ngende kunde
Kwa mbike ni baraka, zedufasha kutamu, kaneza, loku za sosu, njenda, maho, njenda.